Yes, inda gusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane turabemera cyane namwe kubera yuko tuba tuhorana kuri aya makuru atari hivumbi mukadutiza amatwi yanyu ndetse tukagendana niyo mpamvu tububaha kandi tugahora tubashakira amakuru kugira ngo mujye mumenya neza ibiri kuvugwa ku isi nimugerageze muduhe subscribe nimumara gukanda kuri subscribe noneho muhite mukanda no kunzogera guhera saa 11 za mu gitondo kugeza saa 4 z'ijoro muba murimo muracakazwa ku makuru arimo aravugwa ku isi yose ndetse kirazira cyane kuba hari umuntu wadukurikira mu bijyanye n'amakuru turaba mbere ndetse tukanikurikira twihute cyane katwihute tugereho gatoya mu gihugu Rusia niho tugiye kuba turi kano kanya tubanze turebe umuherwe wumve ngo umuherwe ni umuherwe nibavuga umuherwe wumve ko ari umuherwe uyu nguyu ni umugabo w'umukire cyane akaba ni mu Rusia yitwa Oleg Tinkov uyu mugabo akaba amaze aho tuvuganira ubu ngubu amaze gusezera ku muntu witwa Vladimir Putin yari umugabo ukomeye cyane agifite ibintu byinshi biturutse kuba yiyambuye ubwenegihugu bw'u Burusiya akavuga ati jyewe iki gihugu nkivuyemo n'umuryango wanjye ndetse reka njye njye kushaka handi hantu nshobora gutura bitewe n'intambara umugabo Vladimir Putin yashoje ku gihugu cya Ukraine nikasoza ku gihugu cya Ukraine abantu bagapfa kwica abantu akabasenya igihugu cyose akabagishize hasi ati rwose nk'abantu babakire ntabwo dushobora gukomeza kwihanganira kuba ibikoresho bya Putin turi ahanga twicaye mu gihugu ngo turabene igihugu twumva dufite isoni zo kwitwa Abarusiya ku isi yose ntabwo ibindi bidushobora kubyihanganira ntujye kure ndaje nkusobanurire byinshi ukuntu yagiye aganira na Putin ariko ngo Putin akanga kumwumva ahitamo kugenda gumaho ngaho gato nze nyakuramburire fresh niba uherereye mu Rwanda mu Rwagasabo ushobora kuba uri i Kigali cyangwa se uri mu ntara zitandukanye zo mu Rwanda ukaba ariho ubasha kumvira amakuru yacu tukugezaho tuguhayika ze kuri Rwanda Papa Raz TV televiziyo imwe rukumbi gusa kugeza amakuru atari hivumbi kandi abayizewe atanabeshya wabyanga wabyemera niko bimeze turaba mbere ndetse tukanikurikira reka tugerageze duhikaze abantu bose mu burasirazuba aho ngaho hari abantu benshi babari kudukurikira za Rusumo ndetse na Kibungo tutanibagiwe naho ngaho za Kabarondo na Kirehe yewe reka tugerageze twihute tugereho gato za Bugesera dusimbuke tugihuye ndetse na za Ruhango abara iyo mwese mudukurikirana tubahaye ikaze Rusizi Rubavu ndetse ni Musanze mwese tubahaye ikaze reka dusimbuke tujyeho muri Kongo gatoya abandi muri Kongo Masisi Imurenge mudukurikirana mwese tubahaye ikaze mu bataramu bacu b'i Burundi namwe tubahaye ikaze Tanzania Uganda Kenya karibu sana mu makora atari hivumbi reka twihute cyane dusubire mu Rusiya nyakubwiye ko ariho tugiye kuba turi gutaramira kano kanya niho tugiye kuba turi kureba umugabo witwa Oleg Tinkov ushobora kubwira ko ari umukire uhambaye ushobora kubaza mu bakire ba mbere nk'aba kabiri cyangwa wa gatatu aho ngaho mu Burusiya ukajya ushobora kujya kuri Google cyangwa ukajya handi ukabanza nawe ukamushakaho noneho ubundi nze mukuvira imuzi mubwira ibyo yaganiriye na Vladimir Putin ariko ngo Putin akamwima amatwi uyu mugabo mbere yuko ajya gufata icyemezo cyo guhita ava muri kino gihugu ngo yabanje kuganira cyane na Vladimir Putin inshuro zikaba zitanu ndetse bahura bakaganira ariko uyu mugabo
uyu mugabo Oleg ngagakomeza kubwira Vladimir Putin yuko akwiye kwiva muri iyi ntambara ya Ukraine ngo ndetse agakomeza mwereka ibijyanye na ekonomi y'igihugu ngakamubwira ati uko bimeze kose kuva ibi bihugu byaradufatiye embargo ndetse bikaba bivuga yuko byanze bikunze ngo tugomba kureka intambara yo muri Ukraine rwose urebye nibyo iyi ekonomi y'u Burusiya ishobora kuzagwa byanze bikunze kandi ati kandi nibi bihugu bidufatiye embargo byanze bikunze ati jyewe ndebera cyane mu bucuruzi bwacu sintekereza ukuntu umuntu aba ari mu Rusiya agakomanyirizwa ku isi yose n'ibintu byawe wakoreraga hanze byose bikaba bitakibasha kugenda ndashaka kukubwira ko uyu mugabo ari we nyiri banke yitwa Tinkov banka niba iyi banke yitwa Tinkov banka iba mu Burusiya uyu nguyu niwe nyiri fondateri wayo ndetse ikaba ifite n'amashami hafi mu bihugu byose by'Uburayi niwe fondateri wayo wakwemera ko afite abakiriya bonyine gusa abakiriya bari mu gihugu cy'Uburusiya afite abakiriya muri iyi banke miliyoni 21 hafi abantu bose bari mu gihugu cy'Uburusiya ni umugabo udere nguyu niwe ufite abakiriya benshi muri banke zose ziri mu Burusiya akaba ari umuherwa ukomeye cyane mu kuganira na Vladimir Putin yamusabye yuko yava mu ntambara ya Ukraine ndetse akamwereka yuko nta n'inyungu irimo mu gukomeza tsinda akomeza gutera Ukraine ngo akagerageza kumusobanurira yuko iyi ntambara ya Ukraine ishobora kurangira mu bwumvikane cyangwa se akayiviramo kimwe ngo kuko yabajije Vladimir Putin ibibazo bigera kuri bitatu bicaranye ari kumubaza ati mu by'ukuri Ukraine wayitereye iki akabura ikintu avuga ngo akabura ibintu asobanura akajya kuvuga akavuga ibintu ngo bya kera ngo byo bya nyuma y'intambara y'isi ngo jyewe naramwibarije akabura ikintu na kimwe ashobora kunsobanurira twicaranye kuko ni mugenzi wanjye ndamuzi kandi na waranza ziko mfite ubushobozi bwose bushoboka kuko nta kindi kintu gishobora kumbuza kuba naganira nawe ati naganiriye nawe inshuro eshanu duhura ngerageza kumubwira kuva mu ntambara ya Ukraine arabyanga rero jyewe niyo mpamvu nahise nafashe umwanzuro n'abakire bagenzi banjye bandi nabo bari gupanga kuva muri kino gihugu ndetse bakavamo Burundi bitewe n'uko ubucuruzi bwabo bwarapfuye ikindi cya kabiri umuntu wese umuntu agira gutya akicara mu ndege wajya kumva ukaba umuntu yareba pasiporo yawe akabona urumurusiya agahita ubona ko abantu bose batangira kukwanga ukabona abantu bose baragutinye ukabona abantu bose barasa n'uwakubahagara gusuzuguye ati rero jyewe sinshaka kubaho ndi kumva ko mfite icyasha cyo kwitwa umurusiya kubera ko Putin yagiye gutera Ukraine ati ibi bintu niba mutanabyumva uburemere bwabyo ntekereza kuba uri umurusiya w'umukire wubahwaga n'abantu none ukajya kubona ukabona wicaye muri hoteli cyangwa mu ndege abantu bakumva ko uri umurusiya ukabona nabo waganiraga nabo bahise bakuva iruhande baragiye ati ibingibi ntabwo ugiye nshobora kubyihanganira na gatoya pasiporo yabo bayitware jyewe ndagiye n'umuryango wanjye banki zanjye zose zabarizwaga muri iki gihugu mfite ukuntu nabigenje ntabwo zizongera gukorera muri iki gihugu ngiye gushaka ahandi hantu njya gukorera bitewe n'uko Putin arimo aratugira ibikoresho bye ndetse agashaka gukomeza kwikorera gahunda ze ntashaka kutwumva Ukraine reba ukuntu amaze kuyisenya bariya abantu n'abavandimwe ni abantu b'abavandimwe bacu ni nk'uko ureba wabona igihugu gifite icyo gihuriyeho n'ikindi ariko uribaza nk'ikintu Vladimir Putin yatereye Ukraine cyarayoberanye ntabwo dushobora rwose gukomeza kuba muri ubu buzima bw'abantu bose guhora batubona nk'abicanyi ndetse niba Putin ari umwicanyi natwe batwita abicanyi gute bishoboka ntabwo dushobora rwose gukomeza twitwa abicanyi hejuru ya Vladimir Putin yakubwiye ko uyu mugabo yitwa Oleg Tinkov yari umukire cyane w'urwego rwo hejuru kuba ari ku mwanya wa kabiri cyangwa uwa mbere cyangwa uwa gatatu aho ngaho bitewe na biografi ye akaba uyu mugabo yiyemeje kuva muri iki gihugu cy'Uburusiya
abwiye Vladimir Putin ati nyumva neza ndabisubiramo aravuga ati byanze bikunze ndagiye mvuye muri iki gihugu n'abagenzi banjye bagera kuri 10 nabo barankurikira ariko nkubwije ukuri tugiye kukwataka mu buryo bushoboka bwose uyu mugabo yabivuze ati tugiye kukwataka mu buryo bushoboka bwose ntabwo tuzakomeza kwihanganira yuko igihugu cyacu cy'u Burusiya gikomeza kukomeza kuba gicibwa ku isi kandi dufite ubushobozi abantu bagera kuri 7 cyangwa 6 birashoboka cyane kuba baguhindurira ubuzima cyangwa bakaguhindurira ubutegetsi ntabwo ibi ngibi tuzakomeza kubikora nubwo ngiye aho ngiye hose ntabwo ngiye kwicara tugiye gukora ibishoboka byose uburusiya twongere tubwamamaze ku isi ariko kandi we nyirabayazana twamaze kukwikiza aya ni amagambo y'uyu mugabo Oleg Tenkov niwe wenyine wabashije kwivugira aya magambo ubwo yavaga muri kino gihugu ibi byose yabivuze atarasohoka mu gihugu kandi arangije yanasezereye kuri televiziyo CYOSE ibireba aravuga ati ntabwo gihe nshobora gukomeza kubana n'umuntu w'umwicanyi ryo ni ryo jambo yakoreshaga kandi kuri televiziyo ati gute umuntu ashobora gutera igihugu akagisenya akakigira kuri ya nta mpamvu nimwe iri kugaragara ifatika ushobora kuvuga ngo niyo mpamvu yatumye ujya gutera umuntu ati ntabwo dushobora kwemera yuko dushobora kubaho muri ubu buzima kugeza nubwo umugabo witwa Vladimir Putin ashobora kuba ari mu nyungu ze twebwe agashaka kutugira nk'ibikoresho bye ntabwo ibinge bitwashobora kubyemera ngayo nguko rero habona bamwe mu bakire bahangaha mu Burusiya batangiye guhambira utwabo berekeza mu bindi bihugu ngo nyuma yo kugenda mu ndege cyangwa bakarara mu mahoteli abantu bakajya babinuba ndetse nabo baganiraga nabo bakaba bari kumva badashaka kumva bagumana nabo bakabahunga kubera ko bumva ko ari abarusiya kandi ari abagabo bakize cyane bakabaye bari kubahwa nakubwiye ko ari we nyiri banki yitwa Tinkov banka ikorera aho mu Burusiya uwiteka guhezagire niwe twabanye muri aya makuru